Abantu ngo babihorere, mbagira ngo muri abantu, ngo babihorere, mbagira ngo muri abantu, ngo babihorere, mbagira ngo muri ibigoryi. Kapite, waravuze ndakureka, uransebya, ugenda uvuga nabi mama. Njye sinzaza hano ngo mvuge ababyeyi bawe nabi twarashutingiraga. Ese wowe ufite ababyeyi bamara iki ko no kuba kutugira no kuba no batagufite? Ubu urindiye kongera ubuzima bukanga utakirebwa, ubona mike kumuvugaho byarangiye, watatse aga wongere womonganire muri Uganda. Subira muri Uganda ugaruke bagusize. Uraje ejo bundi utemanye n'umukobwa. Chérie, twakugiriye ibanga, inkuru ntizajya hanze. Twakugiriye ibanga. Njyewe nta bintu byenye mpfa kuvuga. Icyo navuze ko ntakubabara kandi ko sinakubabarira, kuko wowe isibye kurinjajwa ntabwo ukitwa rejisho, uri umugore ugira Imana arabyara anatenda, byari byiza. Wowe kudatera inda ntabwo uri umugabo. Ubu uri umugabo muzima wo kugenda yangaga yateye inda shumi. Aga nanjye yamenye mfite abana, bafite abana 105. Uziko musebya Regis yagiye uriteretse Miki ndamuvuga nka 1300 shumi. Kankubwira nukomeza bino ubuzima buzanya bugucange. Wowe kapiteni wongere usubire Kacyiru muri ya chambrette waryamaga n'amaguru rwose, nta ntuhine, ntugire imyenda yo kwambara. Olivier atabaye ntiwakambara, ntuzi koga nk'abandi bahungu. Byonyine bajye bareba umusatsi wawe ukuntu usa, umuntu w'umugabo. Nta kintu twamwenderejeho, niwe wa mbere wagiye gupostinga aga ngo nakwise ngo umugirigiri. Ahubwo si umugirigiri umwe kuri batayo yazo. Ngo bakwisa agahungu, ubundi si umuhungu, urinjajwa. Nakubwiye ngo tuza duturane nubyanganye nawe turahana shumi. Ejo ntituzahurira mu mashango yo muri Mashariki. Miki ndahari, wambaye inkono musingakazi. Ndabizi uri hano, nushaka umbwire muzamura uri hano. Buriya bugoryi ejo ngo nibwo rero ngo ikiganiro bagomba kugikorera kuri 3D. Ako 3D namwe muze hano, mwabuze icyo gukora ku buryo umuntu wese ushaka inkuru z'igihugu azajya ziwanyu. Nibahatuye Igorata Jessica Merisi, nibahatuye wewe umugabo kutabahindurira intebe, mwagiye mumenya ubwenge. Njye ndi proud ya mama, ndamusura nkamuhahira ibintu byose. Ninde uzamutse? Ako se none ukirugiye Miki? Agiye kuryama. Shakira Regis yakabije we. Yego, ariko nyine jya kuryama. Yakabije biri Imana imbere, Imana ishobora byose yakabije, kandi namubwenda mukora live kugeza ejo bundi. Jya kuryama nyine ibyo yakabije. Ubu uretse nyine ubu ngubu ibindi uzabikoresha. Harifata akaza kubeshyera ubwanyu muzi ko mfite amarikodi yanyu n'ibiki bimaranye iminsi narabihoreye, yarambuje kubishyira hanze. Yego, ariko jya kuryama. Sawa, kankubahe ngende. Ariko kapite ndabizi uri hano mu gafeka ako ntabwo nanyina nakubwiye. Ejo ntituzabonana nge nawe hazapfa umuntu, ngegera gusimbwa gusa. Kira sawa. So.